uko byatangiye gusa nisanze mbikora ayiwe ayiwe gusa nisanze mbikora ayiyoyoyo icyama gusubira uko nari nimere mbere y'ibibi byose mbere y'ubu buryohe uya ni wangaya reka nioseka wagushyiraho ndi nawe watsindwa ubizi ko ari haram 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 kukiryo wacyane haram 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 kukiryo wacyane haram Kanje karane hareha Dade baba kobwa reka reka Amaso yenda kumva mu mutwe Sinyurwa sinchagura Nashaka bose nshiritse ubute Biraryoshye birahiye Birashyushye ibindi bikonje Bivuye ku cyocyezo Ariko uko biri kose ni haram Bavuga ko umuntu avuka ari mwiza Gusa ahaje si heza Bigatangira urumwe umwimerere Gusuga ku rugendo uzura kamere Nababyeyi bakabye uburere Wakuraho ugahindura imikorere Noni ya mafuti y'irungano Sometime tukagenda imbura gihe Mu mutima ugutera kwifuza Gusa iby'isi biryoha biryana Amaraso ya gisora ashyuha kubi Gusa karyoshye ntigahora mu itama Haram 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 Kukiryo wacyane haram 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 Wachane haram Irahira irahira Abenshi rira tugose Irahira irahira Biradusiga mimvune Uya ni wangaya Reka nioseka Wagushyiraho ndi nawe watsindwa ubizi ko ari haram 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 Kukiryo wacyane haram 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 Kukiryo wacyane haram Irahira irahira Abenshi rira tugose Irahira irahira Biradusiga mimvune